Hey, hands up. Niba usazanye imishinga, yeah. Screw. Natwe twese byaranze, twese twese byaranze, natwe twese byaranze, yeah. Dore mpora naniwe, ntago nananiranye, nta nubwo ninaniwe, gereze nibagiwe ngo n'umutwe by'iki gihe ngume mu mitagiye. Ijoro riba ruwariraye, jya mbabona bayagaye. Nta musatsi nigga, ntago nananiranye, no smoke, no cigar. Nubwo iminsi mbona insiga, ntuzibagirwe iyo uva kandi uzi neza iyo ujya. No gisasi ni mu mutwe ibisinatukwe, byambibona iyo bipfa naho napfunda imitwe. Mbega izuba, mbega imvune, ninjye waburiye mu enza. Irarangiye. Ni show yari ijyanye n'iki muri make? Ubundi show ziba zijyanye no kwishima. Wari Nayo yari uko. Wari ugambiriye gushimisha abantu? Nari ngambiriye gushimisha abantu nk'uko bisanzwe bigenda, ni nako kazi nkora. Urebye hafi ya buri munsi nyine ndi umuntu wagenewe gushimisha abandi, cyane cyane ko iyo ndi kubashimisha mba nishimye kubarusha. Ku mbuga nkoranyambaga kubashimishirizaho no gutarama mu gitaramo gisanzwe, aho ntiwihendesheje? Ntabwo ngewe erega nkorera umuziki amafaranga. Urebye cyane cyane umuziki nywukora kuko ngukunda tu. Ukorera abantu bawe. Nywukorera abantu banjye kandi nkawukora kubera ko nyine mbishaka, ko mfite uwo mutima ubishaka. Amafaranga nayo aba arimo, ariko akenshi na kenshi ntabwo aza mbere. Ni iyihe ntego nyamukuru noneho y'iki gitaramo? Ni ugufasha abantu kuguma mu rugo cyane, ukubataramira tout simplement? Niba hatabaho iki kintu cyo kuba bari mu ngo, wowe igitaramo wari kuzagikora anytime? Ntakubeshye, hari abantu bagiye bamfasha kugira ngo ibintu byose bibe, harimo Symphony Band. Ni abantu twicaye tukabiganira, tukumva nibyo kuko byashoboka. Respect kuri Symphony. Hakaba abantu bitwa The Bridge Care Services, bakora gahunda zo guha abadiaspora bavuye hanze akazi. Nabo ni abantu bamfashije gukora bino nyine bikaba bigenze gutya. Hashyizemo akantu muri make. Ntabwo njya mvuga akantu ubu hari akantu mvuze mu bintu mvuze kweri. Baragufashije kandi ntibaririmbye. Hari n'igihe umuntu agufasha mu bitekerezo. Ubu se hari amafaranga nguhaye? Mbese njye nagufashije, wanshimiye? Ndagushimiye kuko umfashije kubyereka abantu banjye. None se urabona hari umufungo dukoresheje? Hari ukuntu nyine mu exchange services nyine umuntu akaguha iki nawe ukamuha iki, ibintu bikagenda neza, cyane cyane ko turi mu gihe isi ikeneye abantu bashobora kugira icyo bamarira abandi. Ngufashije uri nko kureba kano kavido ntuve mu rugo, kugira ngo n'Imana mba numva yahita impa nk'umugisha. Hari ubwoko bwinshi bw'ibitaramo cyangwa se hari uburyo bwo gutarama butandukanye, n'iki ngiki ni kimwe mu cyadutse muri iyi minsi kubera ibihe turimo byo kwirinda coronavirus. Ngira ngo abahanzi benshi babireberaho, ahari ni isomo utanze. Kare kare, nta na gahunda mba mfite yo kwigisha abantu. Urebye kereka nk'uwabireba akabona ari icyo byamufasha yabikora, ariko rwose nta mu rwego rwo gufasha wumva afite abantu. Undi muvuno yawushyira mu bikorwa. Yeah. Ariko ni n'uburyo bwo kwiyegereza hari abakunzi bawe muri iyi minsi. Kubiyegereza no gutuma batava mu rugo, ibyo bintu byombi birajyana, cyane cyane gutuma batava mu rugo, kuko abantu bankunze tutari muri corona, ntabwo corona yarangira ngo banyange. Abo abantu banjye barahari, ndibaza ko nyine nta makosa menshi njya mbakorera. Ahubwo icyo nari ngamije cyane ni ukubasaba kuguma mu rugo, byibura bino turi gukora bakabireba, bigatuma badashaka kuva mu rugo, ko turabizi ko abantu benshi bari kuvuga ngo mu rugo babishye byatari. Byibura tubonye ikintu twabakorera kikabaryohera bakaguma mu rugo, natwe byadutera ishema. Ntabwo byaguhenze cyangwa se ari ibintu bihenze gutegura igitaramo nk'iki ngiki ukagishyira mu ngiro? Ubwo nka Symphony urayizi, iba ari danger, ntabwo biba byoroshye, ariko nyine byose n'ubundi tubikura mu bantu, niyo mpamvu iyo ari ibishoboka nyine hari icyo wasubiza mu bikora. Haracyari hafi ibyumweru 2, bishobora no kongerwa by the way bitewe n'impamvu zo kugira ngo abantu bakomeze babeho neza. Ni ubwa nyuma bataramiye cyangwa ushobora kuzongera mu ibi bihe? Uko bigenda mbega uko korona icura imigambi, inyoni zicuriye, igihe cyiyongereye byakomeza bikaba ikindi. Ntabwo mfite gahunda yo kugeza ibintu bike ku bantu banjye. Ibintu byose bishoboka, ibyo nabonera ubushobozi bwo byose, nabibagezaho. Yeah. Iwacu. Yeah. Dore murananiwe, ntabwo nananiranye, nta nubwo ninaniwe, kandi sinibagiwe. N'ubukwe bw'iki gihe, nkomwe mu gihe, ijoro riba riraye, cyangwa wenda yabaye. Nta ntabwo barespectira, nta smoke, nta cigar, ntabwo iminsi mbona isiga, ntuzibagirwe iyo uva, kandi uzi neza iyo ujya, nta busanzwe mu mutwe, nari ibisubizo z'umutwe, cyangwa ibona iyo bipfa, nta muntu ukunda imitwe, let's like pune, igihe waguriye umutwe, hands up. Niba nawe ufite agahinda, hands up. Niba nawe ufite imishinga, hands up. Niba usazanye imishinga, natwe byaranze, twese byaranze, natwe byaranze, twese byaranze, natwe byaranze, twese byaranze, natwe byaranze, yeah. Buri munsi uko mbyutse ni hustle, umuhigi w'umunsi ntabwo. Ubuzima ni nako ikagari iminsi myinshi kuremanije kwamamara, ndarakomeza ndarabara, living fast life, amaguru birahagarara, sinarahindurwe. Kristo Yesu we ibutse kumugabo yashatse amafaranga kuva kera, twaguhebwa make nitobere n'akagambane ntamubanyega, nanjye ubwanjye mbonye sinzi nikubagirwa iyo, sinibuka nayiyumva, uvuge nabi tubitwe nyuma dutane mu mitwe, dore ndabona biva bizigama bihita. Kristo Yesu we tubonesha biva, hands up niba nawe ufite agahinda, yeah, hands up niba nawe ufite imishinga, yeah, hands up niba usazanye imishinga. Natwe twese byaranze, natwe byaranze, twese byaranze, natwe byaranze, twese byaranze, natwe byaranze. Karambe mukajazi kogosi ibintu byose bambo bagira nza bambarirwa cyane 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 cyane. Kanombe mukajazi kogosi ibintu byose bambo bagira nza bambarirwa. Ndarenze. So Bruce, wakoze cyane kandi ngira ngo Abanyarwanda urabataramiye, bagume mu Bagume mu rugo, nibanashaka ibindi bitaramo nyine bazajya batubwira. Bazatange komande. Ushobora no kugikenera kwa Bruce Melody mu kanya, undi muhanzi runaka akakiguha ko yabonye ko ibi bintu bifite icyo byafasha abantu. Rero babivuge, abantu bari mu rugo bafite interineti bashaka kureba ibintu, babivuge, babitwereke, natwe tuzajya tubibakorera. Bafite dekoderi ya Star Times babirebe ku Isibo, babivuge. Kuri channel 121, ubundi ukarya show. Ni ku Isibo habaho show. Kandi nureba iri Isibo ujye umenya ko ushyize igiceri ku mufuka wa Bruce Melody. Cyonyine se abashyizeho igiceri n'ahazaza. Abashyize ahazaza. So niba uri mu rugo rero, ntutahire kuguma mu rugo gusa, ukarabe kenshi amazi meza ndetse n'isabune. Nubona umuntu ufite ikimenyetso cyangwa se mo kimwe, nawe ubwawe ukumva ufite biriya bimenyetso bya coronavirus, uhita uhamagara 114, hari abantu bazaza kukwitaho kandi bazagufasha. So mwakoze cyane gukurikira iki gitaramo. Njye nitwa Emi, yari show ya Bruce Melody.